Impamvu mpisemo ko uru rugendo tugiye gukorana turuhera kuri gare no kugira ngo abantu bari mu Rwanda batazi Bugesera cyangwa se abari hanze y'igihugu nanone mukeneye kumenya Bugesera mbahishurire neza urugendo ruri hagati ya gare cyangwa Nyamata mu mujyi nibibanza tumaze iminsi dutanga kuri promotion harabacikanywe na promotion ariyo mpamvu tuvuze ngo nibura mu kwezi kwa mbere nanone iyi promotion tuyigarure kugira ngo abanyarwanda twese cyangwa abakiriya bose ba Marshal yo estate tubone amahirwe mu buryo bungana. Iyi rero ni gare ya Bugesera, iyi ni kaburimbo, iyi ni kaburimbo principal, ibi ni ibiro by'akarere ka Bugesera, izi ni inyubako nyine ndi headquarter cyangwa ni office y'akarere ka Bugesera. Uyu nanone ni umuhanda ugenda kuri aeroport cyangwa se ku kibuga cy'indege aho bita ku Murama. No kuvuga ko kuva muri gare kugera hano dukoresheje metero 500, kuva hano noneho ugenda ku bibanza tugiye gukoresha ibirometero 2. Iki ni kimwe nibaza ko mwisi nzima mu maproje aremereye uyu mwaka cyangwa se muri iyi myaka, iki ni kimwe mu bikorwa biremereye isi ifite aricyo kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera. Nakubwiza ukuri no mu buryo bw'iterambere, umuntu utuye i Kigali ntabwo ubutaka bwa Kigali buzigera burusha agaciro ubutaka bwa Bugesera, trust me, mu myaka 15 iri imbere. So ushatse naho utuye Kigali wagurisha, kuko utuye muri metero 15 kuri 20 wahagurishije bakaguha miliyoni 50, ukizira mu Bugesera ukagura 50 kuri 50 ukubaka muri 20 kuri 20, ahasigaye ukaba uteganya ko n'abana bawe nabo bashobora kuzabona ibibanza bakubaka. Yes, aha rero nyine nanone uvuye hampagaze kugera kuri wa muhanda principal hamwe twazamutse, wabona guriya muhanda twatereraga ujya ku kibuga cy'indege, ariya mapoto y'amashanyarazi ureba hari imbere yanjye muri metero 200 niwo uriya muhanda, hakaba hariho undi muhanda uca hepfo hano n'uyu muhanda ucamo hagati n'undi muhanda uterera hano haruguru, nanone hari undi muhanda principal. Nkwibutse ko ikibanza ni metero 15 kuri 20, amadolari 1,950,000 cyangwa se miliyoni 2.5. Waje mbere ushobora no kwihitiramo ahantu heza harengeje metero kare 300 ukabura umunyamahirwe bitewe n'uko wazindutse. Ikaze nanone kuri Marshal Rio Estate nk'ibisanzwe umwaka mushya ubu twageze muri 2024. Ishimiramo mwese inshuti z'akadasohoka za Marshal Rio Estate, abakiriya bacu aho muri hose. Ukibireba aho mpagaze ni mu rusisiro, hari amamodoka menshi ariko by'umwihariko inyuma muri background yanjye urabona ko turi mu mujyi wa Nyamata. Aha ni kaburimbo ariko nanone hano munsi ni kuri gare. Impamvu mpisemo ko uru rugendo tugiye gukorana turuhera kuri gare no kugira ngo abantu bari mu Rwanda batazi Bugesera cyangwa se abari hanze y'igihugu nanone mukeneye kumenya Bugesera mbahishurire neza urugendo ruri hagati ya gare cyangwa Nyamata mu mujyi nibibanza tumaze iminsi dutanga kuri promotion harabacikanywe na promotion ariyo mpamvu tuvuze ngo nibura mu kwezi kwa mbere nanone iyi promotion tuyigarure kugira ngo abanyarwanda twese cyangwa abakiriya bose ba Marshal Rio Estate tubone amahirwe mu buryo bungana. Iyi rero ni gare ya Bugesera, urabona ko amamodoka amakwasera arimo arasohoka, tugiye gufata urugendo tugenda tugere ku karere, dufata umuhanda ugera ku kibuga cy'indege tubereke site za Murama aho dufite ibibanza biri kuri promotion kuri miliyoni 2.5 cyangwa se amadolari 1,950,000. Stay tuned, nuve kuri screen, urugendo turakomeza kugera mu modoka kugera kuri site tubereka ibi bibanza. Stay tuned. Nkuko rero duhagurutse kuri gare ya Bugesera mu mujyi wa Nyamata, urabireba neza mu muhanda ni ahantu hamaze gutera imbere cyane. Hari umuntu ushobora kuba ari muri diaspora akaba amaze nk'igihe gitari gito cyane atagera mu Rwanda, cyangwa se abantu batuye mu turere twa Rusizi, Nyamasheke, Karongi, Rutsiro na za Rubavu, bose bashobora kuba batazi Bugesera, Nyamata mu mujyi ahariho ni aha turi. Rero niyo mpamvu duhisemo kuba twakora urugendo kugira ngo kuri kamera tuve hano kuri gare neza tugera ku bibanza mwirebera neza. Iyo kenshi tuvuze muri video ngo kuva muri gare kugera ku bibanza hari ibirometero 2.5, abantu benshi baba mwumva ari nk'amakabya nkuru ko muba mutekereza ko ibibanza bya miliyoni 2.5 cyangwa se amadolari 1,950,000 bitaboneka ahantu hegereye umujyi wa Nyamata kuri icyo kigero. Niyo mpamvu rero duhisemo kugira ngo tubibemeze cyangwa se tubibereke tubabere aho mutari. Ikindi nanone iyi promotion mwabibonye ko yatangiranye n'ukwezi kwa 12 tubifuriza iminsi mikuru, ibibanza byari bihari nibaza ko nta nubwo byigeze bimara ibyumweru 2,
abantu benshi mwabonye video mutinze mwakomeje kutubaza impamvu cyangwa se andi mahirwe twabaha kugira ngo namwe mubashe kuba mwabona ibyo bibanza. Niyo mpamvu rero ubuyobozi bwa Marshario Estate bahisemo kugarura iyi promotion ku bibanza bike cyane udakwiriye gucikanwaho. Noneho njye nk'umukozi wa company murabizi nitwa Emmanuel, nanjye nkaba nishimira ko iyi promotion yagarutse, ari nayo mpamvu mpisemo kuza ku cyumweru nirengagiza ibindi byose n'akazi k'uyu munsi kugira ngo mbanze mbereke ibibanza. Tuvuye muri gare rero ya Bugesera, nibaza ko dukoresheje umunota umwe n'igice kugera hano. Abakiri kuri video murabireba, ngiye gusohoka gatoya kugira ngo mbereke nyine aho tugeze cyangwa se ibikorwa biri aho duherereye. Aha nyine ni akarere ka Bugesera nk'uko mubireba kuri video hariya wabereka ibiro by'akarere ka Bugesera. Reka mpagarare hano kugira ngo ababyitegereza babashe kuba babibona. Iyi ni kaburimbo, iyi ni kaburimbo principal, ibi ni ibiro by'akarere ka Bugesera, izi ni inyubako nyine ni headquarter cyangwa ni office y'akarere ka Bugesera. Uyu nanone ni umuhanda ugenda kuri aeroport cyangwa se ku kibuga cy'indege aho bita ku Murama, no kuvuga ko kuva muri gare kugera hano dukoresheje metero 500. Kuva hano noneho ugenda ku bibanza tugiye gukoresha ibirometero 2000. Nanone stay tuned, dusubire mu modoka tugende, ariko amaso yawe kuri ekra. Ni nayo mpamvu turi bubashe kwihuta kugira ngo hataza kugira umuntu ucikanwa n'iki kiganiro. Uru rugendo rero nk'uko nabivuze ni urugendo kuva muri gare ya Nyamata ugera ku bibanza ukoresheje imodoka. Ntabwo ari urugendo rwa gutwara iminota irenze 7. Iminota 7 kandi nabwo akaba ari mu buryo bwo kugenda gake gake kubera ko umuhanda urabona ntabwo kaburimbo irajyamo, ariko uyu mwaka niho iyi kaburimbo iteganyijwe. So ikindi nanone uyu muhanda nk'uko ureba umanuka ugenda ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera, ni umuhanda utuwe. Nibaza ko abari kureba imbere no mu mpande uyu muhanda wose utuweho abantu mu buryo buri VIP. Aha hose rero turimo turatambuka hakaba harimo ibibanza, nanone aha turi hose hari ibibanza, ariko ikibanza gifite 20 kuri 20 hano ni miliyoni 12 miliyoni 15 miliyoni 20. Ibi rero biraza kugufasha iki? Birashaka kukwereka ko ahantu tugiye kureba ibibanza bya miliyoni 2 n'igice na hano ikibanza gifite 20 kuri 20 gitangiye kugura miliyoni 15, nta metero 2000 cyangwa ibirometero 2000 birimo hagati. Kandi nanone aho tugiye kukwereka hari ibibanza bya miliyoni 2 n'igice, njye nk'umufundi cyangwa se nk'umuntu z'iby'imyubakire akaba ariho hantu mbona waba utuye neza, kuko waba ufite view y'umujyi wose. Mu gihe umuntu utuye hano muri aya mazu ureba hano mu rusisiro abareba nyine abaturanyi gusa, ariko nta handi hantu kure, nta view yari yose nziza afite. Ariko aho tugiye mu bibanza uba ufite view ureba umujyi wa Nyamata, ureba ikibuga cy'indege, ureba n'umujyi wa Kigali mu gice cya Gahanga. Aha hose rero nk'uko bireba ni inyubako, inyubako zimeze neza cyane. Aha niho nakomeje kukubwira ko ikibanza hano kiragura umugabo kigasiba undi hafi miliyoni 20. Ariko nanone nkakwibutsa ko mu myaka 5 ishize mbere ya Covid n'ubundi hano ikibanza cyaguraga miliyoni 5 miliyoni 5. Biguha amahirwe rero ko iyi site tugiye kukwereka mu gihe wakwizigamira waguramo ibibanza byinshi ushobora no gusigaranamo kimwe ugasubizamo 3 cyangwa 5 bitewe n'umubare w'ibyo waguze. Buri kibanza ukaba wakigurisha amafaranga arenga miliyoni 12 mu gihe kitarenze imyaka 4. Uru rugendo rero turimo, uyu muhanda nkwibutse ko ari umuhanda principal, ni umuhanda principal cyangwa se umuhanda uri main umanuka mu rubavu rw'akarere ka Bugesera ugenda ku kibuga cy'indege. Abagiye babona imihigo y'akarere y'uyu mwaka cyangwa se biteganyijwe mu karere ka Bugesera uyu mwaka, mwabonye ko uyu muhanda uri mu mihanda y'ibanze igomba gukorwa. Iyo mvuga ngo igomba gukorwa ni imihanda igomba gushyirwamo kaburimbo. Aha rero ni amahirwe kuri buri wese. So aha rero ntangiye kumanuka ureba hakurya ku musozi hari ahantu ubona haciyemo imihanda mishyashya, iriya niyo site ya Murama urimo uragezwaho na Marshario Estate. Ni ukuvuga ko ku muntu uwo ari we wese wifuza kugura iki kibanza, aka kanya ukimara kureba video nta kindi usibye kutwandikira hasi muri comment cyangwa se ugahamagara kuri nimero
za office ni 6670 nimero itishyurwa ushobora guhamagara kuri Marshal Rio Estate uvuga uti nge ikiganiro nakibonye visite nabibonye ko uru rugendo dukoze ni mu buryo bwa visite nanone ni uburyo ushobora gusura ibi bibanza bidasabye kubanza gutega imodoka cyangwa gutega indege uva ahantu herereye kugira ngo uze wirebere ibi bibanza nibaza ko mu buryo bw'amashusho iyi video dukoze iragusobanurira neza cyangwa irakwereka neza aha hantu ahariho uyu ni umuhanda nibaze ko nabari kuri screen muri bo murabari minota turiho turakoresha kugira ngo tugere ku bibanza aha rero turi ni ku Murama mu mujyi wa Nyamata uvuye muri gare ugera aha tugiye n'amaguru ni minota 20 ku muntu utagenda yihuta ariko nkanjye w'umujene nibaza ko nakoresha iminota 15 ku rugendo rw'imodoka rero ni minota 5 gusa ni minota 5 kandi nanone nibaza ko kaburimbo imaze kugeramo hano byaba ari nk'iminota 3 kugera hano so site rero y'ibibanza mwabonye umuhanda tukiri haruguru gatoya site tugiye kugera aho ihera aho site y'ibibanza ihera nkwibutse ko nanone ukuza mbere ni nakubona ikibanza cyiza babantu mubona video uyu munsi mugategereza ngo tuzahamagara ejo bundi nibyo biragera igihe ugahamagara ariko wisanga nyine amahitamo meza yarangiye usigaranye ibibanza aba site ibibanza byose aba ari byiza ariko nanone iyo uje mbere ubushobora no kubona ikibanza kirengeje ubuso bwa metero kare 320 uyu rero ni umuhanda wa mbere ugenda muri site uyu muhanda mubona ahangaha ni umuhanda wa mbere uzamuka muri site aha hepfo mureba iki gipangu kiri hano ni ahantu bacuruza indabo ku buryo ushaka kubaka ugahita unakora ubusitani hano bacuruza indabo ku buryo inyubako irangiza kuyubaka uyu munsi mu byumweru 2 ubusitani bukaba bwarakuze aha rero tuzamuka iki gice cyose ureba ku ruhande rwanjye ni site y'ibibanza dufitemo ibibanza bya 2,000,000 n'igice cyangwa amadolari 1,500 1,950 no kuvuga ko nanone kuri uru ruhande rw'ibumoso bwanjye ibibanza birimo birashira ariko ukasaha mbe mpagaze gato mbere yuko nkomeza uyu muhanda ureba hano uyu muhanda ubona harimo haturukayo n'imodoka aba bose ni abakiriya bavuye kwihahira ibibanza uwo muhanda rero ni umuhanda wa mbere winjira nanone muri site ibumoso bwanjye aha tukomeje guterera akaba ari umuhanda ugera muri centre ya Murama hano haruguru gatoya ahari ibigo by'amashuri amasoko amavuriro n'ibindi bikorwa remezo byose impamvu tudaciye muri uriya muhanda wa mbere kugira ngo tugere ku bibanza kuko site ihera kuri uriya muhanda no kugira ngo tubanze tubasobanurire cyangwa tubereke nyirizina imiterere ya hano hantu urabona uko tugenda tuzamuka aha ibumoso bwanjye iburyo bwanjye ni ahantu hashobora kuzaba hari amazu ari commercial cyangwa se amazu y'ubucuruzi kuko hano ni kuri route principal cyangwa main road hariya rero ureba hariya hejuru ku musozi ubu dutangiye kugera mu gice cy'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera mbere yuko tugaruka ku bibanza ari nayo mpamvu ubona iminota irenze 5 nk'uko nabibabwiye tubanje kugira ngo tubereke neza centre ya Murama aha tugeze rero hari poste de sante iki cyapa mureba hano sinzi niba kigaragara kuri kamera iki cyapa ni poste de sante hano hari ivuriro aya ni amazu y'ubucuruzi site nanone z'ibibanza zikata kuri uyu muhanda uri hano uyu muhanda uri ibumoso bwanjye nanone ugakata kuri uyu muhanda uri iburyo bwanjye sinzi niba dushobora kuvamo gatoya kugira ngo tugaragaze view ya hano hantu Yes, ahamagaze nk'uko bireba ni muri centre ya Murama aya ni amazu y'ubucuruzi nk'uko nakomeje kubivuga ari kureba muri background cyangwa inyuma yanjye aho mpagaze urabona Nyamata yose y'umujyi iriya nyubako ndende ureba y'umuhondo iri inyuma y'amashuri hariya ni akarere aho twaturutse urabona ko ari ku musozi mwiza cyane nanone nakomeje kukubwira ko no muri uru ruhande rw'iburyo nanone hariyo site y'ibibanza no kuvuga ko ukomeje uyu muhanda iyi ni access kuri site z'ibibanza byose biri munsi hano bikora kuri wa muhanda wo hepfo
nakweretse ikindi nanone mu buryo bw'ibikorwa remezo amashanyarazi sinzi niba mwitegereza neza insinga z'amashanyarazi zirahari aya nanone na mapoto turimo turagenda dukora extension cyangwa se twongera mu bibanza kugira ngo amashanyarazi ari ku muhanda no ku bibanza buri hantu hose yabe hagera umuriro w'amashanyarazi n'amazi meza hano hari za robine hari buri kimwe cyose igishobora gutuma ufata icyemezo cyo kugura site cyo kugura ikibanza muri izi site ubu rero no buryo bwiza twabahitiyemo bwo kugira ngo mwitegereze neza ibibanza cyangwa se icyerekezo cy'ibibanza dukomeze haruguru gatoya kugira ngo tubereke noneho ese ikibuga cy'indege giherereye ze iyi mihanda nkweretse yinjira muri site aya ni amazu y'ubucuruzi akomeza aya yose ni amazu y'ubucuruzi akomeza Marshall Rio Estate ikaba inafite icyicaro hano urabona icyapa hano ushobora kuhabariza information cyangwa se amakuru y'ibyo waba ukeneye kumenya kubijyanye n'ibibanza iyi yose ni site ya Murama kuri screen nibaza ko tumaze gukoresha nk'iminota 7 cyangwa ingahe ariko ibibanza ho ku minota 5 twari twabigezeho nuko ngira ngo mbereke ikibuga cy'indege aho giherereye iyi rero ni Group Scolaire Murama iki ni icyapa ibi bishaka kukwereka ko uhisemo kuza gutura hano n'umwana wawe agomba kuba yiga ahantu heza ahari ikigo cy'ishuri hakaba n'akagari ka Murama naha haruguru gatoya iyi ni centre rero dukomeje centre ya Murama akaba ari umuhanda principal nyine ugenda ku kibuga cy'indege umuntu wari wese utaragera Bugesera cyangwa se wageze Bugesera Nyamata akaba yari ataragera hano hantu ni mu buryo bwo kugira ngo tugutembereze wihere amaso ibiri kubera hano nagira ngo nkubwire ko mu minsi ishize Kacyiru Nyarutarama Gacuriro bigitangira gutera imbere nuko byari byifashe nyine Gacuriro ikibanza wabaga ubona umuturage wikeneye ashaka kugurisha ikibanza asaba miliyoni 2 miliyoni 3 miliyoni 4 kandi cyo gihe nanone abantu mwabaga mubireba mwarabirebaga ariko mukabifata nk'ibintu bitabareba mukabifata nk'ibintu biraho ari nayo mpamvu nyine ababihaye agaciro uyu munsi agurisha ikibanza bakamwishyura miliyoni 200 bikagutungura kubera ko umuzi muri mu rwego rumwe n'ubu nanone ibi biganiro tubikora abantu bose turi ku rwego rumwe ariko umuntu uzatekereza mbere niwe uzaba wigaragaza cyangwa atanga difference mu minsi iri imbere no kuvuga ko abantu twese amahirwe mwisi turayanganya ariko nanone hakazaho umwihariko w'abantu bahitamo gukorera imbere cyangwa gucunguza uburyo umwete iyi yose rero ni Murama iki ni kibuga cy'indege dutangiye kureba imbere yacu gatoya ariyo mpamvu mpisemo ko abantu tubatembereza bakirebera neza icyerekezo ikibuga cy'indege kirimo ahantu hose ureba ushobora kubona ari ibibanza ariko ndakurahiye ahangaha kugira ngo habone ikibanza kuri uyu muhanda bishobora kugutwara energy imbaraga utigeze utekereza ariyo mpamvu mu bantu twagiye dutangirana bagiye bagura ibibanza mbere aha byarashobokaga ku muhanda kuba wahabona ikibanza ariko ibintu birimo birahinduka niyitegereza neza urabona ko aha hantu n'ahantu harimo harubakwa abaturage batangiye kubaka nanone ibingibi ni mu buryo bwo kugusobanurira ko uramutse uguze ubutaka hano aka kanya ikibuga cy'indege ntabwo kiratangira gukora kuko kiracyari mu mirimo yo kubakwa ariko mu gihe ikibuga cy'indege kizatangira gukora indege ya mbere nigwa hano iki kibanza tuguhera miliyoni 2 n'igice amadolari 1950 uzaba ukigura miliyoni 6 kandi ni igihe kitazigera gitwara umwaka cyangwa imyaka 2 nibaze ko rero hari na benshi mufite amafaranga wenda mubitse mutaragira icyo muyakoresha aka kanya ukabuvuga uti njyewe amafaranga yanjye ari kuri konti ariko nibyo ni kuri konti ashobora kunguka niba ari kuri saving account ariko mu buryo bwo gushora imari ushobora no kugura ikibanza burya utavuga ngo nzacyubaka ahubwo ari ishoramari ibi bibanza bya Bugesera turimo kubereka ni ishoramari reka mpagarare hano inyuma gatoya kugira ngo abe ariho mberekera ikibuga cy'indege so aha kuri kamera sinzi niba bigaragara neza ariko hari ku ruhande urabona ko ikibuga cy'indege kigaragara aha rero uvuye hano ku kibuga cy'indege nyine ugera kwa biriya bibanza turimo turagurisha harimo ibirometero
bitanu birometero bitanu vuye ku kibuga cy'indege ugera hari haruko no kuvuga ko muri ibi bibanza ushobora no kubakamo apartment cyangwa se ibindi bikorwa ibyo ari byo byose abantu bazajya baba bari hano mu kibuga cy'indege mu rujya n'uruza rw'abantu bakaba bashobora gukenera service cyangwa ibikorwa waba warubatse muri ibyo bibanza aha hose nkubwire ko ari ahantu mu minsi mike cyane itageze ku myaka 2 uzabutemberera wagereranya n'iyi video turiho gufata uyu munsi ukibaza niba abantu barara bubaka niyo mpamvu umva ngo Rwanda ngo ni Singapore ya Afrika ariko nibaza ko Rwanda mu myaka izaza nta nubwo tuzaba tugereranywa na Singapore ahubwo tuzaba turenze ibyo bihugu bimwe na bimwe ariko bigizwemo uruhare nanone n'abanyarwanda aha rero ni centre ku Murama ikibuga cy'indege ni hariya imbere yanjye nibaza ko ubu nciye amazi imwe abantu muhora muduhamagara ngo esengwa aho ku kibuga cy'indege uva ku bibanza ugera hehe harimo urugendo rungana gute ibi babyita guca amazi imwe ku kibuga cy'indege twahageze niyo mpamvu icyo usigaje wowe ubwawe no kwifatira icyemezo icyo bita gufata icyemezo no gufata umwanzuro ukava mu bintu byo kuvuga ngo ndategereje ahangaho ureba imbere yanjye urabona ko ikibuga cy'indege cyatangiye kubakwa ariya namazu maremare ureba hariya urabona ko ibijyanye n'ubusitani nanone byatangiye gutegurwa ahantu hose harimo haraba green ariko nanone kugira ngo mbamare amatsiko n'ubundi nabatumikiye ngiye kubageza ku marembo neza y'ikibuga cy'indege aha nibaza ko umuntu uri burambirwe iminota cyangwa se uburebure bwa video araza kwihangana kuko uru rugendo dukoze nawe kugira ngo uzabone umwanya wo kuza hano byari kuzagutware depense itari hasi y'130,000 ku muntu waba uri mu Rwanda ko ushobora kuba wahaza uteze uvuye Kigali kugera Nyamata mu mujyi ni 1,000 kuva Nyamata mu mujyi na moto ugera hano ku kibuga cy'indege ni 1,000 na amafaranga 2,200 ariko ari urugendo rwakuzinduye uvuye Rubavu uvuye Karongi uvuye Nyagatare uvuye Huye uvuye Muhanga ari ibintu byakuzinduye ntabwo wabara gusa amafaranga ya transport ushobora kubara n'uwo mwanya n'impamba y'umunsi icyo uri burire mu nzira aha rero neza ukubona ninjira nsa naho ndimo ndinjira mu kibuga cy'indege munankoresha amakosa bereka video z'ikibuga kandi ubundi ntabwo byemewe ariko kubw'inyungu z'abanyarwanda turemera tugaragaza amarembo gusa ntabwo turi bwinjire mu kibuga imbere kugira ngo abantu nk'abantu mwe tubamare amatsiko cyangwa se mumenye neza ibiri kubera mu Rwanda iki ni kimwe nibaza ko mwisi nzima mu maproje aremereye uyu mwaka cyangwa se muri iyi myaka iki ni kimwe mu bikorwa biremereye isi ifite aricyo kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera mu buryo rero bwo kwigisha abantu ndagira ngo nkubwire ko abantu bundi icyo dutandukaniyeho ni amakuru kumenya amakuru ngenda mutsemenya amakuru mbere yawe birashoboka ko natunga amafaranga mbere yawe nawe uramutse umenya amakuru mbere yanjye birashoboka ko watunga amafaranga mbere yanjye icyo nshaka kuvuga ni iki rero ushobora kuba uri mu cyaro aho utuye ufite ubutaka usanzwe woroye ufite amazu arimo abapangayi akodeshwa ariko imbere n'inyuma ukaba udashobora kwibonera miliyoni 2 n'igice zagura ikibanza hano inama nakugira jya munsi y'urugo ufate hagasate kamwe niba utuye mu cyaro ukagurishe usigarana ahandi hantu ariko ushora imari hano mu Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege nk'uko ureba muri background yanjye aka ni agasite cyangwa se ni umujyi mutoya uri mu nkengero z'ikibuga cy'indege ariho haha ku Murama gusa mu buryo nanone bw'imiturire njyewe nk'umujyanama mu by'imiturire nk'uko mubizi nitwa Engineer Emmanuel nkaba ndi umukozi wa Marshall Real Estate mu bijyanye no kubagezaho izi information zijyanye n'ubutaka cyangwa n'amazu ntabwo nibaza ko gutura ahangaha ari byiza cyane kuko ni hafi cyane n'ikibuga cy'indege no mu buryo bw'iterambere ry'ikibuga bashobora kuba batabyemera ariko wegeye haruguru gatoya kuri ya centre nahereyeho ibyo byose birashoboka ushobora gutura kandi ugatura neza na business zawe z'ubucuruzi ukazikora neza mw'abantu mwe hano ni ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera iyi ni gate y'ikibuga cy'indege iki kibuga kiva hano kigakora hirya za Ririma
Niyo mpamvu ushobora kumva umuntu akubwira ngo yavuye Nyamata kugera ku kibuga cy'indege hakoresheje ibirometero 5, undi muntu akakubwira ngo yavuye Nyamata yagiye ku kibuga cy'indege hakoresheje ibirometero 20. Nta kidasanzwe kirimo, nta nubwo uzigera wumva ko twavuze ibitandukanye, ahubwo bizaba bitewe n'umuhanda wakoresheje. Ariko hano uyu niwo muhanda principal ugenda ku kibuga cy'indege uva ku karere ka Bugesera. Stay tuned, video irarangiye. Ubu icyo tugiye gukomeza noneho no gukomeza ibijyanye no kubereka ibibanza nyine physically mukabireba mukagura. Abajene mumaze iminsi muri mu minsi mikuru mwibikiye udufaranga twanyu, ayo mafaranga mugomba kuyazana mukagura ubutaka. Ni mugura ubutaka mwabajene mwe, dore iminsi ntabwo irimo iratworohera. Iyo ugeze Kimironko ukumva ahantu bita ngo kwa Mushimire, ukumva ahantu bita ngo kwa Nayinzira, wagera mu mujyi Kigali ukumva ngo kwa Rubangura, ukumva ngo kwa Kabuga, bari abantu nta kintu babarusha usibye kuba baratekereje mbere bagashora mu butaka, ubutaka bukigurika aho hantu hataraturwa. Niyo mpamvu iyo mumaze guhatura mubafata nk'abantu banini cyane, n'ubundi ni banini bari n'aba boss, kuko babashije gutekereza ibintu byihuta mbere yanyu mu gihe mwebwe mukiri mutuntu ngo two kugura inkweto zihenze, ngo amasaha ahenze, nibyo amatelefone ahenze, ibyo byose birakenewe. Ariko igikenewe cyane, shora imari mu butaka, niho utazigera wicuza, niho umwana wawe cyangwa umuryango wawe utazigera na rimwe uvuga ngo data yatubereye ikigwari, data ntacyo yadusigiye. Hari n'abantu nanone mumaze igihe muri mwicumbi, muri mumaze umukodesha, buri munsi mwishyura ba nyiri ibyondo, abana biga, depenses zababanye nyinshi mu buzima bwanyu, nta kindi kintu mubura usibye gukanguka cyangwa kwegera Marshario Estate ikabaha inama zikenewe, ikabagira inama zishobora gutuma muva mu icumbi. Kuva mu icumbi ni iki rero? Dutangiye wenda nk'urugero, umuntu wakodeshaga Kimironko hariya ku isangano nko muri za 2012, icyo gihe Bumbogo cyangwa ahandi hari hataraturwa, ariko wahisemo kuguma ku isangano, ibibanza biragurishwa Bumbogo, biragurishwa mu Kinyaga, uri aho ngaho urangaye, abantu bamaze guhatura hatangiye kugura miliyoni 325 ngo ngo nyamara ngo natuye hano ikibanza yarakigura miliyoni 5. N'ejo bundi mu Bugesera nibyo uzabuvuguza, uzabuvuga ngo kuri Marshario Estate babaga babyamaza kuri miliyoni 2 n'igice, none bigeze muri miliyoni 50. Nakubwiza ukuri, no mu buryo bw'iterambere, umuntu utuye i Kigali ntabwo ubutaka bwa Kigali buzigera burusha agaciro ubutaka bwa Bugesera. Trust me, mu myaka 15 iri imbere. So ushatse naho utuye Kigali wagurisha, kuko utuye muri metero 15 kuri 20, wahagurishije bakaguha miliyoni 50, ukizira mu Bugesera ukagura 50 kuri 50, ukubaka muri 20 kuri 20, ahasigaye ukaba uteganya ko n'abana bawe nabo bashobora kuzabona ibibanza bakubakamo. Ubu mu mategeko y'u Rwanda ntabwo ari itegeko gutanga 8, niyo mpamvu ibingi byo tubivuze abagabo bamwe cyangwa abagore bavuga ariko umwana n'ubundi ko nta 8 nzamuha azirwanaho. Ariko nanutekereze ko mukubaka urugo, mukubaka umuryango wawe, abo bana ugomba kubamenya, kuko niwe wafashe umwanya wo kubabyara. Nanone wibuke ko mu gihe cyo gusaza nibo bazaba bakwibuka. Ikindi nanone ugomba gutekereza ko bakeneye iterambere, bakeneye kwaguka, nawe ukazabura umugabo uvuga ngo uyu ni umwana wanjye atambutse hano, uyu ni umwana wanjye atambutse hano, umwana wanjye arazwi, umwana wanjye atunze amafaranga. Ibyo byose ni ibishimisha ababyeyi, ni ibishimisha umuryango. Dukunze gutanga ingero nyinshi. Iyo ugeze nko mu Buhinde ukareba abantu bitwa ngo ba Mukesh Ambani, wagera hano Tanzania tujye hafi ugahura n'abantu bitwa ba Muhammad, bari aba bafite abaterankunga ba equipe nka za Simba, wareba ukareba banyiriza inganda za Azamu. Aba ni abantu bagiye bakurira mu miryango icyo bazi icyo bita gusaranganya cyangwa gukurikiranya imari. Ni ukuvuga ko njye nk'abandi papa wa famiye nkavugana amafaranga ntunze, umwana wanjye w'imfura nawe ngiye kumwereka uburyo nkora akazi ayakomezanye, nawe azabyereka umwuzukuru, umwuzukuru azabyereka umwuzukuruza. Niyo mpamvu ubona iriya miryango yakomeye. Ubundi mu Rwanda si uko nta baherwe bahari bigeze batunga amafaranga, bose barahari, ariko bagize ikibazo nakwita icyo kwikunda ubugugu, bagiye bumva ko imari zabo, amafaranga yabo baharaniye ashirira kuri bo, bagapfa nyine ugasanga umuryango warazimye, ukumva ngo kwa runaka bari abatunzi, ariko wasanga abana babo ugasanga ni abantu nyine
bakomeje kubaho nabi nta kindi hari isomo batamenye. Ibi byose ni ibiganiro ukura muri Marshall Estate. Ukeneye na consultance mu bijyanye na business yawe, mu bintu bishobora gutuma utera imbere, nta kindi ni muri Marshall Estate. Njye nk'umukozi wa Marshall Estate nzwa Emmanuel, engineer Emmanuel, nshobora kurangira ubutaka, nshobora kukubakira ikintu cyose kijyanye n'igifundi nagufasha, ariko ntiwumve ko ari uko bizahora. Ugomba kuza uyu munsi kugira ngo bikunde, ugomba kuza uyu munsi kugira ngo ugure ubutaka. Aba jeune imbaraga z'igihugu zubaka, aya mahirwe na yanyucare ko muri Marshall Estate ushobora no kugura ikibanza muri installment. Iyo tuvuga installment ni ukuvuga ko niba ikibanza kiri kuri miliyoni 2 n'igice ni promotion, mbibutse ko ari promotion. Ubundi mu buryo buri current cyangwa uburyo busanzwe iki kibanza kiba kigura miliyoni 3,200,000. Ni ukuvuga ko kuri promotion havuyeho amafaranga 170,000. Nuramuka ukiguze nyuma ya promotion uzakigura mu buryo busanzwe. So ibi nanone bishatse kuvuga ko iyo uhisemo kugura ikibanza muri installment ukigura kuri miliyoni 3,200,000, ubundi ukacyishyura mu gihe cy'amezi 4, amezi 3, amezi 2, ukwezi kumwe, bitewe n'ubushobozi bwawe. Ari n'inyubako nanone hari ubujyanama dushobora kuguhereza ukaba wabona inyubako mu buryo bwo kwishyura mu byiciro. Ibikoresho by'ubwubatsi byose nta handi wabisanga usibye muri Marshall Estate. N'ibikoresho by'ubwubatsi birahari. Nanone nkwibutsa ko inganda cyangwa se uruganda wakwizera mu kugura amabati, uruganda wakwizera mu kugura tibe, uruganda rwizewe mu kugura ibikoresho biramba byo kubaka ni Petrocom. Petrocom ni rumwe mu nganda zikomeye hano mu gihugu mw'abantu mwe. Ni uruganda rushobora kuguha amabati rukaguha na garanti. Benshi mwakunze kubona amazu basakaye ugasakara inzu yawe amabati asa umutuku, ejo mu gitondo ukaba wisanga amabati yabaye umukara. Wagura tibe zo gukora imiryango ejo mu gitondo ukabona tibe zatoye umugese cyangwa bitangiye komoka bivunagurika. So uruganda rumwe gusa muri Afrika ndetse no ku isi rushobora guhangana n'iziri ku isi ni Petrocom. Mwibutse ko no muri Petrocom ubungubu imiryango y'aluminium irahari, amabati ubwoko bwose birahari, block, sima, pave birahari. Uruganda ni Petrocom. Nuvuga ko iyo tukubwira ngo gura ikibanza hanyuma tukakubwira ngo wubake, tukubwira naho ushobora kubona ibikoresho byizewe by'ubwubatsi. Stay tuned, ni kuri Marshall Estate. Ku bindi bisobanuro nimero ni 6670 cyangwa se 0783937793. Iyo nimero iri no kuri WhatsApp. Ciao. Yes, nkuko nakomeje kubikubwira, amashanyarazi nakubwiraga mpagaze ku muhanda wa ruguru nariya urareba poto z'umuriro, ni ukuvuga ko site y'ibibanza ni iyi hano mpagaze. Nubwo hakirimo ibigori nyine, mu gihe utarashaka kubaka ushobora kuba wihingira ibigori, usarura urutoki. Harimo urutoki rwiza cyane rw'inyamunyu ku buryo ushobora kwisanga uguze nk'ibibanza byawe bitandatu buri kwezi ukazajya usarura nk'agahirigisi k'urutoki. Mw'abantu mwe mumenye ko n'ubuhinzi ari bimwe mu bishobora gutuma mutera imbere. So view ya hano rero cyangwa background yaho nicyo gitangaza nakomeje kukubwira. Sinzi niba kuri kamera murashobora guhagarara nka hariya tukareba ari amazu neza ari inyuma. Uriya ni umujyi wa Nyamata. Nawe sani wibaza wubatse inzu nziza hano. Yes, aha rero nyine nanone uvuye hampagaze kugera kuri wa muhanda principal hamwe twazamutse, wabona uriya muhanda twatereraga ujya ku kibuga cy'indege, ari amapoto y'amashanyarazi ureba hari imbere yanjye muri metero 200 niwo uriya muhanda. Akaba hariho undi muhanda uca hepfo hano n'uyu muhanda ucamo hagati n'undi muhanda uterera hano haruguru. Nanone hari undi muhanda principal. Mwibutse ko ikibanza ni metero 15x20, amadorari 1,950,000 cyangwa se miliyoni 2,500,000. Waje mbere ushobora no kwihitiramo ahantu heza harengeje metero kare 300,000 ukabura umunyamahirwe bitewe n'uko wazindutse. Stay tuned rero ni kuri Marshall Estate. Ibibanza ngibi mw'abantu mwe, ahandi ni mutagura kuri promotion, muzabigura nyuma y'icyumweru byageze kuri miliyoni 3,200,000. Ikindi nanone nkuko nakomeje kubivuga manuka hariya kuri uriya musozi hari ureba ari amakadasitere, ikibanza hariya ni miliyoni 15,2025 cyangwa se miliyoni 12 wakibonye mu buryo nakwita ko ari deal. Ariko ukaba ureba ko uyu musozi aha mpagaze muri ibi bibanza turimo turatanga kuri promotion kuri miliyoni 2,500,000 harebana na hariya. Ikindi nkuko nabivuze hano niho hafite view nziza kuko iyo uri hano uba ureba umujyi wa Nyamata, hanyuma nanone ukareba hariya mu ruhande Gahanga cyangwa se umujyi wa Kigali. Mu gihe umuntu waba uri kuri uriya musozi aba areba gusa abaturanyi
nta view yindi yariyo yose afite. Nuko vuga ko mu buryo bw'imiturire hano hantu niho heza cyane kuruta hariya. Ikindi hano ni hafi y'ikibuga cy'indege nkuko twabibonye ko kuva hano ugera kure ya Putin ibirometero 5. Bishatse kuvuga ko rero hano hantu hahendutse mu buryo bushoboka. Nanone abantu benshi bakuze kugenda babikomentinga ngo ese ngi ibintu muvuga koko birashoboka ikibanza byaba ari byo yaba ari miliyoni 2 n'igice ko twumva ari amafaranga make cyane. Ndongera mbihamirize imbere yanyu ko ariko bimeze ariko bitari burenge iminsi 7 iyi promotion itarangiye. Stay tuned ni kuri Marshal Rio Estate.